Umunyeshuri ateze imodoka agiye ku ishuri, akinjiramo ahuramo n'umukobwa, aramubwira ati: "Subirayo, ntabwo wemerewe kwinjira muri iyi modoka, nta nubwo wemerewe kuyimaramo umwanya munini." Ati: "Uranyumva neza rwose?" Umunyeshuri agira ubwoba, aramubwira ati: "Se ko mbona harimo imyanya, nta kintu kirimo, kubera icyo uri kumbuza?" Abwira shoferi, aramubwira ati: "Shofe," ati, "ko bari kumbuza kwinjira mu modoka?" Ati: "Se ninde uri kukubuza? Injiramo tugende, nta kibazo." Ati: "Nakubwiye ngo sohoka, ntabwo wemerewe kugenda muri iyi modoka, uranyumva?" Umukobwa agira ubwoba rwose, arasohoka n'umujinya mwinshi, ari nako uyu mukobwa yarakaye cyane, umeze nk'idayimoni rwose. Nuko rwose shoferi arikanga cyane, aravuga ati: "Se ko usohotse, ugiye he?" Umukobwa agira ubwoba ati: "Bambujije kwinjira ariko." Ati: "Uriya mukobwa urimo yambwiye ati nininjiramo araba yangirira nabi. Ubwo rero ndasohotse rwose, ngiye gutega indi modoka, ngewe nakerewe." Shoferi arareba, arebye abona nta muntu uri mu modoka. Wibuke neza rwose, ari kuvuga akahita agenda. Umukobwa agira ubwoba, shoferi aramubwira ati: "Rero," ati, "nse sinzi ibintu uri kubona," ati, "nta muntu urimo hano." Ati: "Injira urebe." Ati: "Nakubwiye ngo injiramo tugende, ngiye kugenda, amasaha yo kugenda yageze." Umukobwa arongera arinjira, yicara mu modoka. Gusa umukobwa we ari kuza akamubonekera, akamubuza kwinjira mu modoka, amubwira ati: "Uraza kuba wakwikurura ibyago nudasohoka ngo ugende." Shoferi nawe ku ruhande ahita afata imodoka, ahita afata rwose telefone, yarahamagara ati: "Boss, namaze kumwinjiza mu modoka, ubu igisigaye ni uguhaguruka." Ari nako rwose asinya, aravuga uti: "Ibintu noneho ni sawa, ibintu bigiye kuba byagenda neza cyane." Shoferi rwose arangije abika telefone ye, umukobwa atangira gufata miroir yireba neza rwose. Mu kureba, kumbi muri miroir ati: "Nakubwiye, iyi modoka winjiyemo uraza kuba waburiramo ubuzima ahangaha rwose, wikururiye akaga rwose utazigera ubona." Umukobwa ahindukiye ngo arebe umuntu umubwiye, aramubura, ari nako ahita ahaguruka rwose agiye kwisohokera ngo agende. Shoferi aramwitambika, aramubwira ati, umukobwa ati: "Mbabarira nigendere, njye gutega indi modoka, iyi modoka yanyu rwose nta bintu, ntabwo nkishaka kuyigenderamo." Shoferi aramubwira ati: "Tuza sha," ati, "ntabwo wemerewe gusohokamo hano, wayinjiyemo ugomba kugenda aho ugiye nkakutwara," ati, "kandi uri munsi y'ibirenge byanjye, nta handi hantu ugomba kujya." Ati: "Shoferi," ati, "mbabarira, ndakwinginze, reka nigendere, ndi gukererwa, iyi modoka yanyu rwose ntabwo nyishaka kuyigendamo." Shoferi aramubwira ati: "Tuza, amahitamo wakoze yo kwinjira muri iyi modoka, icara utuze, ushyireho umunwa, nta kindi kintu wemerewe gukora." Umukobwa agira ubwoba, aramubwira ati: "Mbabarira, ni ukuri ndakwinginze, musore mwiza." Ati: "Cecekaho," ati, "Deal done," ati, "byarangiye." Ati: "Si ibiki byarangiye?" Ati: "Rwose mbabarira," ati, "ntabwo wemeye gusohokamo, ngomba kugutwara aho ngomba kugutwara kandi nta mananiza." Umukobwa ubwoba buramwica cyane, atangira gushesha urumeza. Wibuke neza rwose, uyu mudriver tubonye ahamagara umuntu amubwira ngo yamaze kwinjira mu modoka rwose, bigaragara yuko uyu mukobwa arashimuswe. Uriya mukobwa nawe yamuburiraga akanga kumwumva. Ni bya bindi bajya bavuga ngo amatwi ari mu rupfu ntiyumva. Umukobwa atangira kugira ubwoba cyane, atangira kwisakasaka. Ese arakora iki ko bimurangiriyeho? Umusore aramubwira ati: "Ntabwo wemeye na rimwe gusohoka muri iyi modoka, wamaze kuyinjiramo." Umukobwa atangira gukuramo ibyo akuramo n'umukasi rwose, atangira gukatagura. Buriya abakobwa baba bagendana utuntu twinshi, wasanga rwose baba biga n'ubukorikori, biga ibintu byo gushushanya cyangwa se n'imideri. Atangira guterateranya utuntu rwose tw'utubabi n'uduki rwose. Reka turebe ese agiye gukora iki. Akuramo utuntu tw'udushushanyo tw'inuza tw'inyajwi, atangira kugenda ashushanya ku kirahure kugira ngo arebe ko byibuze yabona ubutabazi bw'ibanze, kuko uyu mukobwa arashimuswe. Tugaruka kuri uru ruhande, umukecuru nawe rwose wivugisha amagambo menshi, avuze ati: "Inkoko yanjye rwose ubu ngubu ndayiguze, iraje igenda itera amagi, ibintu byose bigende neza." Ari nako rwose aza gutega imodoka. Reka turebe se biraza kurangira hehe. Umukecuru wahumiye rwose, ari nako uyu mukobwa nawe amara gushushanya ibyo ashushanya ku kirahure, yereka umukecuru ati: "Do," ati, "do," ati, "basha kuba wantabara," ati, "ubuzima bwanjye buri mu kaga." Uyu nawe telefone ye rwose yaratakaye, arunama agiye kuyitora, ari nako rwose hazaga uyu mukecuru arimo atega. Arangije wa mukobwa mu ibanga rikomeye cyane, arangije ahita afungura urugi, wa mukecuru arinjira, mu gihe wa. Wa mudriver nawe ahugiye mu gutora telefone, arangije aramubwira ati: "Winjiyemo hano kubera iki?" Ati: "Ntabwo turi gutwara abagenzi." Ati: "Si uyu mukobwa ko mumutwaye?" Ati: "Ngiye mwantwaye mukangiza imbere, kari imbere gato, yari muri metero 100 koko." Ati: "Hoya." Ati: "Ntabwo byemewe." Ati: "Ntabwo byemewe rwose, dukwiye gutwara abanyeshuri gusa, nta wundi muntu twemeye rwose." Umudriver aremera rwose kubera ari umukecuru, amutwaye atabishaka n'umujinya mwinshi, avuga uti: "Ibintu nkoze ntabwo bibaho," kuko rwose bisa nkaho iyi modoka yemewe gutwara rwose uyu mukobwa wenyine. Uyu mukobwa biramucanga cyane. Noneho reka turebe igikurikiraho rwose. Niba ugeze ahangaha utarakora kuri s'abonner, rwose gerageza uyikore, ubundi dukomeze twanzike, dutere imbere dufatanyije, tugenda nta gusigara inyuma. Umukobwa ubwoba bwakomeje kumwica, afata urupapuro arunagira wa mukecuru. Umukecuru arahindukira n'umujinya mwinshi ati: "Ariko warwana we, uramenyera nta soni?" Ati: "Ngo nuko nisaziye sha, wowe uramenyera unagira ibintu by'ibintazi." Ati: "Nta soni." Ati: "Reba uko kameze." Ati: "Ariko ubundi mwiga iki sha?" Uyu nawe rwose arabyumva ku ruhande, ahita aza ashyiramo urufunguzo, arahindukira yumva ibiri kuba iri kujya mbere. Rwose umukobwa rwose mu bwoba bwinshi cyane, umusore araza aramwitegereza ati: "Urimo uragerageza gukoza akavuyo hano, winjijemo umuntu ntabikubwiye." Ati: "Umbabarire shoferi." Ati: "Umbabarire rwose." Ati: "Ntabwo byari bikwiye rwose ko ibintu biba." Shoferi ararakara cyane mu mujinya mwinshi rwose, mu burakari ahita afata rwa rupapuro ararureba, ararwitegereza yaranagiye umukecuru. Kumbe wa mukobwa wabujije wa munyeshuri kwinjira mu modoka nawe abonekeye umukecuru, ari nako amusuhuza: "Turaho mwana wa." Umukecuru we ntazi n'ibyo ari byo rwose, n'uyu mupolisi niba ari n'umupolisi rwose, uyu mudriver nawe ntago azi n'ibyo ari byo rwose. Uyu mugizi wa nabi ubashije kuba yashimuta uno mukobwa nawe arabireba, arabyitegereza, gusa ntabwo abisobanukiwe. Nako abwira uyu mukobwa ati: "Wa mukobwa we," ati, "nkujyanye aho nkujyanye, nta handi hantu wemerewe kuva muri iyi modoka." Ati: "Kandi nugerageza kundwanya uragerayo uri akarambo." Ati: "Menya yuko rwose uba uri mu maboko yanjye, uri munsi y'ibirenge byanjye." Abaraza abwira umukecuru. Mu gihe ari kubwira umukecuru, wa mukobwa yamwibye telefone. Mana nyagasani, ukurikire filime yacu igiye kuba yaryoha. Wa mukobwa, mu gihe rwose umusore arangaye ari kubwira umukecuru ati: "Ugiye guhita usohoka, nureba niwongera kuzana akavuyo hano," yamwibye telefone mu ibanga rikomeye cyane. Ese iyi telefone amwibye biraza kugenda bite? N'umukecuru nawe baramubwiye ati: "Uraza kuba wasohoka, niwongera ibintu biraza kuba byagenda nabi." Umukecuru nawe rwose barongera bamunagira akandi gapapuro, ahita afata n'ikaramu rwose atangira kwandika. Ese arandika iki? Ese bigiye kugenda gute? Yamaze kubona yuko rwose uyu nguyu umudriver nta mari murimo rwose, nta mari murimo bijyanye n'amagambo rwose uriya mukecuru abwiwe n'uriya mukobwa umubonekeye, amubwiye ati: "Gerageza ubashe kuba wasohoka ugende, kandi ubashe kuba watabara uno mukobwa, kuko ubuzima bwanyu mwese buri mu kaga." Amaze kwandika ibyo yandika, arangije rwose afata dendo ye rwose, afata inkoko yiwe rwose n'ubworozi bwiwe rwose, ari nako uyu yiyumvira rwose, agenda mu muhanda, agenda areba neza, kontura akantu ku kandi. Umukecuru nawe aba arahagaze, aravuga ati: "Shoferi," ati, "urugendo rwanjye ntaha rurangiriye," ati, "reka nigendere nk'uko ubinsabye, ntanga amahoro rwose. Gerageza uhagarare aho ngaho ku cyapa, dore twahageze, ibintu bibashe kuba byagenda neza, nigendere njye kwirebera abana banjye, dore ndanisaziye rwose." Rwose umukecuru aramwinginga ati: "Reka nisohokere." Arangije wa mukobwa afata telefone y'ibyo wa mudriver, arangije yishyira mu gakapu k'umukecuru mu ibanga rikomeye cyane. Ese biraza guherera hehe? Kurikira akantu ku kandi kugira ngo urusheho kuba wasobanukirwa intambwe ku yindi. Niba ugeze ahangaha rwose utarakora subscribe, gerageza uyikore, ukore na like, ukomeze kudutera ingabo mu bitugu, dukomeze kuzamurana. Ari nako uyu driver rwose akomeza gutalkinga uyu mukobwa, amubwira: "Turongera kugira umuntu winjizamo, ndaza kugukubita rwose nkumerere nabi." Ari nako wa mukecuru rwose yereka agapapuro wa mukobwa ati: "Humura cyane, mu kanya nk'ako guhumbya ndaza kugutabara." Agenda yifashe mu gatuza, avuga uti: "Mana nyagasani, uyu mukobwa arashimuswe." Uyu mukobwa rwose w'umunyeshuri azize iki koko? Mu gihe ari kureba muri nuza rwose mu gikapu, yumva telefone irasonnye. Wa mukobwa yari yamaze kuyishyiramo tayari kugira ngo abashe kuba yabona ubufasha. Ese biraza kurangira bite? Yaramwandikiye rwose amubwira ati: "Mbabarira umfashe uhamagare polisi, ibintu bibashe kuba byagenda neza, baranshimuse." Ati: "Kandi ntabwo nzi aho bantwaye." Umukecuru nawe rwose yatangiye kumwandikira amubwira ati: "Ndaje ngerageze ndebe." Yatangiye gutrackinga kugira ngo arebe ahantu amujyanye cyangwa se ahantu bamwerekeje. Umukecuru abona ko ari umusirimu rwose, ahita areba rwose aravuga uti: "Okay." Ati: "Ubwo noneho ubwo mfite icyerekezo, uraza kuba nawe rwose wafatwa neza cyane rwose, ubashe kuba watabarwa." Ati: "Ikintu ngiye gukora ubu ngubu rwose, ngiye kwihaniza cyangwa se ngiye gushaka polisi rwose." Umukecuru yagiye aririmba ati: "Polisi, polisi, polisi, polisi." Hakurya yarageze kuri station rwose, abona umupolisi, ati: "Ntabara, ntabara polisi we." Ati: "Umuntu baramushimuse, baramushimuse." Ati: "Gerageza rwose utabare vuba vuba." Ari nako uyu mupolisi rwose amwitegereza. Umukecuru amusobanurira ati: "Nari ndi mu modoka ngiye nteze." Ati: "Ariko ibintu nkuriyemo nabyo ni agahomamunwa." Ati: "Bashimuse umwana w'umukobwa wari ugiye ku ishuri." Ati: "Ntabwo byumvikana." Ati: "Se nahagana hehe?" Ati: "Nguve tugende rwose makwereke." Uyu mupolisi rwose nawe ahita afunga gate aho yari arinze cyangwa ku burinzi bwe, ati: "Tugende unyereke ese bimeze bite, ubundi tubashe kuba twamutabara, buri kimwe cyose kibashe kuba cyagenda neza." Rwose yaramutwaye, arirukanka aramutwara kibuno amaguru. Tugaruka hahandi kuri ya modoka ishimuse wa munyeshuri. Ese biraza kurangira bite? Buri kimwe cyose kiraza kuba cyatungana rwose. Wa mudriver arongera aragaruka, aramubwira ati: "Wa gikobwa we rero, ntiwongere kugira ikintu uvuga, ubu ngubu ibikorwa nibyo bigiye kwivugira." Ati: "Vayo uhaguruke tugende tugere aho tugiye." Aho tugiye twahageze. Ati: "Ni hano hafi aha ngaha rwose." Umudriver arangije aramufata, ahita ashyira akuramo urufunguzo, arangije akingura rwose n'idirishya rwose, urugi rw'imodoka, bamukuramo rwose. Umukobwa mu bwoba bwinshi cyane arangije amwerekeza iy'ibinani, iy'ishyamba. Mana nyagasani, ese uyu mukobwa bamujyanye hehe? Ese biraza kurangira bite? Umukobwa rwose atabara avuga ati: "Wambabariye wa musore we koko, niba ari n'ikibi nagukoreye rwose nkusabye imbabazi." Nta mpuhwe umusore afite, ari kumubwira ati: "Tugende, urimo urankereza." Ati: "Buri kimwe cyose kiraza kuba cyagenda neza tugeze aho nkujyana." Ati: "Tugeze aho nkujyana." Aba nabo bagaruka kuri uru ruhande rwose, barimo barakontorora akantu ku kandi. Umukecuru rwose yigize ramba, agomba gutabara rwose ibintu bikaba byagenda neza, ari nako umupolisi amubwira ati: "Rero," ati: "buri kimwe cyose." Umukecuru amubwira ati: "Buri ugomba gukoresha mu mutwe, tugakoresha ubwenge bwinshi wa mupolisi we rwose." Ati: "Kandi hano mfite telefone, reka mbashe kuba nahamagara uriya muntu, noneho mujijishe twumve ko icamo rwose, turebe ko ibintu bibasha kuba byagenda neza. Noneho tumujijishe, niyitaba telefone uhita ugenda, noneho ujyemo hariya." Ni hehe agiye kujya rero? Uraza kubisobanukirwa neza. Kumbu uyu nguyu mu gihe rwose ahugiye kuri telefone, uyu nawe yaraje ahita yinjira mu mva bari bagiye gushyira muri ya mukobwa. Mu gihe akiri kuri telefone ataro ati: "Bimeze bite ko ntakumva neza?" Wa musore w'umupolisi yahise yinjira mu mva, arangije kugira ngo abashe kuba yajijisha bibashe kuba byagenda neza. Dore n'ifoto ya wa mukobwa bamaze kuba bayishyiraho. Umukecuru arishima cyane ati: "Okay, noneho bigenze neza." Wa mukobwa nawe bari bahamugejeje rwose ngo babashe kuba bamwica cyangwa se bamushyingure rwose, bamukore ibyo bamuteguriye. Uyu musore nawe rwose wari utegereje, mu magambo menshi rwose n'akamwenyu gake k'ubugome keza cyane, avuga uti: "Rwose ubuzima bwawe noneho bugiye gushyirwaho akadomo, buri kimwe cyose kigiye kuba cyagenda neza." Ati: "Ariko ntabwo wakagombye kuba wankorera ibi ngibi." Ati: "Muri abana babi." Ati: "Muri abagome." Ati: "Ibintu mugiye kunkorera," ati, "ntabwo bikwiye." Ati: "Ntabwo bisobanutse." Uyu nawe yavuyemo avuga ngo: "Polisi, polisi, muhagarare mwese." Arangije ahita abafata bose, ati: "Mwanjije mwe, ni gute mufata umwana mukamushimuta, mukaza kumushyingura nta soni?" Umukecuru agenda yegera umwana rwose, aramuhumuriza, amubwira ati: "Hangane." Ari nako rwose uyu mugabo afite amahane, ati: "Rwose tubabarire." Ati: "Ibi bintu ntabwo bizasubira." Ati: "Hoya, mugomba kuba mwahanwa kugira ngo mwumve uburemere bw'ikosa mwakoze." Ari nako uyu mukecuru abwira rwose ati. Ati: "Do," ati, "bari bamaze kugushyiraho n'ifoto yawe, wagombaga gupfa," ati, "kandi buri kimwe cyose cyari cyapanzwe." Ati: "Mama, urakoze cyane, wakoze kuza, wakoze kuntabara." Ati: "Imana ikuri umugisha rwose," ati, "itagabanyije, kandi iminsi yawe yo kubaho Imana iyongera." Ati: "Wa mukobwa we, ujye ushyira mu bwenge mu byo ukora byose." Ati: "Abana b'iki gihe murahubuka cyane." Ati: "Ariko ihangane, ubuzima bwawe buratabawe, buri kimwe cyose kigiye kumera neza." Umukobwa arishima, arishima cyane. "Turakoze kaka, turakoze rwose, waziye igihe." Ati: "Imana iguha umugisha cyane." Umukobwa aratabawe, yarashimuswe, yaragiye ku ishuri, kumbe rwose kuri wa murambo cyangwa kuri ya foto, wa mukobwa wamubonekeraga mu modoka rwose, umubuza, amubwira, amubuza rwose, amatwi ari muri utwu niyumva, yatangiye kumubona mu nzu, amupepera rwose, bamupepera, ati: "Bye, turakoze."